Ikaze kuri mwese bakurikiye Pax TV Reme News, twongeye gusura madame Ingabire Victoire Muhoza, tukaba tumusuye nyuma y'iminsi mike. Hari inyandiko yakozwe n'imiryango inyuranye irimo n'imitwe ya politiki. Inyandiko ifite ibyo isaba, ndi kubivuga ntabyinjiramo kuko nyirubwitara hari. Muraho neza. Muraho ndabashuhuje, nshuhuje n'abakurikira Pax TV. Iya nyandiko muherutse gukora mwayise mute, mwayikoreye nde, ifite iyihe mpamvu kandi igitekerezo cyavuye? Mbaje byinshi cyarimwe. Mbaje byinshi cyarimwe, nibyo. Ndagerageza kubisubiza uko nshoboye. Nuko ni inyandiko twandikiye ONU, tuvuga ko ari umusanzu wacu dutanze ku ngamba barimo bagerageza gushyira mu bikorwa kugira ngo barebe uburyo haba amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, amahoro arambye, barebe uburyo batatuma hari ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari byongera kubamo intambara cyangwa se n'izihari bagashaka uburyo bikemurwa. Niko iyo nyandiko yabivuga. Noneho rero twe twararebye dusanga igihe bateguraga iyo nyandiko mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari mu Rwanda rurimo baragiye bareba imiryango itegamiye kuri leta, bakareba bari mu nzego z'ubuyobozi, bakareba mu bindi bihugu, bakareba ndetse n'abari muri opposition, amashyaka agatanga ibitekerezo by'uburyo babona nyine amahoro arambye mu karere yakubakwa, bakareba ndetse n'ingingo zimwe na zimwe zijyanye n'ubuyobozi imiyoborere yo muri ibyo bihugu, bakavuga bati imiyoborere mibi, kuba hatari ubwisanzure mu bihugu, kuba ibihugu bitagendera ku mategeko, ku burenganzira bwa muntu butubahirizwa, kuba hari ubutabera butagera kuri bose, bagavuga ingingo nyinshi zituma mu by'ukuri zikomeje kuba impamvu umuzi w'ikibazo cy'amahoro make mu karere k'ibiyaga bigari. None twe tumaze gusoma iyo nyandiko twasanze mu Rwanda mu by'ukuri uruhande ruvuga ni mu buyobozi bw'indi guverinoma, imiryango yegamiye kuri guverinoma, ariko dusanga ijwi ryacu nk'abatavuga rumwe n'ubutegetsi riburamo. Dusanze iryo jwi riburamo turavuga tuti nitwe tugomba kwivugira. Nkunze kubwira Abanyarwanda, ugomba kwivugira, ufite ikibazo ugomba kwivugira. Dore ntabwo rero twabona nk'umugambi nk'uwo hari wo gushaka uburyo haboneka amakara mu kiyaga bigari, tugasanga baratwibagiwe utanarirwe kwivugira. Cyane ko iyo bageze ku Rwanda, Urwanda ruravuga ruti twebwe usibye ibyo bitari force negative, sinzi uko nazita mu Kinyarwanda, nibo dufite, abo bantu bagomba kurwanywa bagatsinsurwa rwose, ikibazo kikaba urwanya leta afite intwaro wese yiswe umutwe w'iterabwoba. Donc bo bavuga le force negative, ariko mu Kinyarwanda si babita leta, isigaye bita imitwe y'iterabwoba, ariko ntabwo ari byo force negative na terrorisme n'ibintu bibiri bitandukanye. Afite tujya tugira ikibazo ko Ikinyarwanda gifite ari igikene mu magambo, ariko ahangaha ntabwo ari ku mpamvu z'uko Ikinyarwanda gikenye, ni imvugo yafashwe na leta. Imitwe yose uzi FDLR, RNC, FLN, oya nagita rapoba bararindeze kenshi, ntabwo ibyo ngibyo ntitwirwa tubijyamo, ibyo ngibyo ni impamvu za politiki, ni nazo nyine zanatumye twandika rwa rwandiko. Kuko baravuga bati turagira ngo amahoro arambe aho ari, ahari intambara zihagarare n'aho zishobora kubyuka, tugerageze turebe ko zitahaba. Noneho twe twanditse urwandiko twandikira hari umuryango w'abibumbye, ukaba ufite intumwa yihariye yo mu karere igomba gushyira mu bikorwa izo ngamba bafashe, ariko iyo ntumwa yihariye ntabwo iri yonyine, ifashwa bwa mbere n'ibihugu byo mu karere nyine, uravuga rapporteur spécial, l'envoyé spécial, l'envoyé spécial wa ONU. Noneho bakagira hakaba n'ibindi bihugu bita groupe international de contact sur la région de Grand Lac, ibihugu bigeze kuri indwi, harimo Abongereza, harimo Abanyamerika, harimo Abafaransa, harimo Abaholande, harimo Ababiligi, harimo Sweden, harimo Abaholandi. Noneho hakabamo n'imiryango, imiryango yabereye ibihugu by'i Burayi, hakabamo nyine n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, hamwe n'umuryango w'abibumbye. Donc iryo tsinda niryo rigizwe mu by'ukuri abo bashinzwe gushyira mu bikorwa iryo ngamba, ariko mu by'ukuri bireba cyane ni umuryango w'abibumbye, iyo ntumwa yihariye y'umuryango w'abibumbye, ariko abo bandi bakaba nk'indorezi cyangwa bakurikira ishyirwa mu bikorwa ry'iyo mugambi. Noneho muri iyo nyandiko yabo ugasanga hari aho bavuga nyine ibintu bigomba gushyirwamo imbaraga cyane. Icya mbere baravuga bati hagomba ibiganiro.
ari ibiganiro gomba gukorwa ku rwego rwo hagati y'ibihugu ariko bakanasanga no kugira ngo bya bibazo bijyanye n'imiyoborere y'ibihugu bya bibazo bijyanye no kubaga igihugu kigendera ku mategeko bya bibazo bijyanye no kugira iterambere rigera kuri bose bya bibazo bijyanye no kubahiriza amategeko mu bihugu no kubahiriza uburenganzira bwa muntu bavuga ati kugira ngo ibyo bintu bizagerweho nuko abantu abanyagihugu hagati yabo bagomba gukorana ibiganiro bakumvikana uburyo ibyo bibazo byakemurwa ntabwo rero mu Rwanda natwe ibyo bigamije twasinze bikenewe byarakenewe ndetse cyane kurusha n'ahandi hose kuko na kimwe mu bibazo banavuga harimo n'ikibazo kijyanye n'impunzi bavuga ati impunzi zo mu Rwanda bigomba kuzareba kuki zidataha kugira ngo nazo zisubire iwabo ziko mu Rwanda mu mashyaka menshi atavuga rumwe ndetse no mu benshi banashyize amakuru kuri nyandiko usibye njye na Maitre Ntaganda turane imbere mu gihugu abandi bose bari hanze barimo Australia bari mu Bubiligi bari mu Bufaransa bari muri Canada bari donc banyanyagiye hirya no hino kuko dufite impunzi nyinshi z'abanyarwanda bari hanze kandi umubare munini ni w'abanyapolitiki ntabwo ari impunzi za economique ahubwo ni impunzi politiki zikora politiki hanze harimo abafashe kwishyura intwaro harimo n'abatarafata intwaro nyine bakora civile urumva rero aho dufite ikibazo gikomeye ko iyo urebye muri iyo nyandiko niko bavuga ati urebye abo bantu izo mpunzi zishobora kuba ikibazo mu gihe cy'igihe gitoya cyangwa igihe kirekire ishobora kuba ikibazo cy'umutekano ndetse wanajya no kureba no mu kiswe ibiganiro byo mu Rugwiro nk'icyo kibazo cy'impunzi bagitekereje nabo barakivuga baravuga bati ashobora impunzi zigumye hanze zishobora kuba ikibazo cy'umutekano w'igihugu mu gihe imyaka iri imbere njye mbona bavuga bati dufite umutekano urambye nibyo kuko umutekano urahari uyu munsi ariko kuba dufite izo mpunzi ziri hanze ziteye impungenge niyo mpamvu twavuze rero dusigaye tugafatanya n'izo mpunzi nyine sinakora politiki hanze tuvuga tuti reka twandikire oni tuyibwire tuti za mpungenge mufite mwavuze ntabwo u Rwanda mwibagiye kurukiramo ariko turahari nubwo mwumvishe guverinoma ariko hari ijwi rindi rihari abantu badanakunda no guha agaciro abantu njya mu nkunda kubona amaraporo menshi avuga ati opozisiyo mu Rwanda irahari ariko ifite intege nkeya ariko bakirengagiza intege nke ziva hehe ziva kuko dutsikamirwa niba ufite abarwanashyaka abakicwa abandi bakaburirwa irengero hakagira abafungwa ukabaza inzego zibishinzwe ntibagire igisubizo ubona urumva se nyine ibyo bintu byatuma abantu bazamura umutwe ngo bakomere bagire imbaraga nk'abandi bantu bo muri opozisiyo bari mu bihugu bari muri opozisiyo ibikorwa nk'ibyo bitabageraho ariko niyo mpamvu tuvuga nubwo dutsikamwe muri ubwo buryo ntabwo bituma ijwi ryacu twaceceka ngo twe kutavuga tuvuge ibibazo biri mu gihugu kuko n'urugamba turiho tugomba gukomeza kuvuga ati hari ibibazo tubona bishobora kuzabyarira igihugu amahano ayo murimo gushaka nyine gukumira aho ataragera no kuyakiza ahwari bakomeje kuvuga ku mpunzi z'abanyarwanda ukanongera uti hari nyinshi hari impunzi nyinshi z'abanyarwanda zihanze leta y'u Rwanda yo ivuga ko impunzi zatashye ndetse n'igihe cyo kwitwa impunzi cyarangiye ko basigaye hanze ari abari yo ku mpamvu zabo bwite niba atari abanyabyaha basize bakoze amahano mu gihugu uko babivuga ku ruhande rumwe abandi ni abagiye kwiga abandi ni abagiye gushakisha ubuzima oya ariko leta ibivuga irabizi ko ibyo ivuga nayo atari ukuri donc tujye dutandukanya imvugo za politiki n'ukuri kw'ibihari njye rero ngendera ku buri kw'ibihari ntabwo ngendera ku mvugo za politiki ukuri kw'ibihari ni uko dufite impunzi nyinshi za politiki none se izo mpunzi zose abo umuntu ushobora kuvuga muri iki gihugu cyacu akaba ari mu nzego z'ubuyobozi akavuga ngo ntazi ari amashyaka yasinye kuri ra Rwanda kunindi icyo bayita cyose imyita imitwe y'iterabwoba muyita iki ariko ni abanyarwanda ni abanyarwanda niyo mpamvu tugomba no kwicara tukaganira kuko ese abanyarwanda kuki bari hariya kuki bandwanya kuki batabona ibintu kimwe nanjye kuki bashaka ko twicara tukaganira ahubwo abayobozi kugira ngo bitaze abantu ubita amazina ayo ari yo yose kandi ari abanyarwanda ntandi wabashyira umva niyo bafata ubwenegihugu bazamara abanyarwanda kuko wabo ni mu Rwanda bazamara abanyarwanda kandi bazaba bafite uburenganzira bumwe nkawe muyobozi bafite uburenganzira bumwe ku gihugu bafite n'inshingano zimwe ku gihugu ni nayo mpamvu nyine banakorera politiki hanze niyo mpamvu bavuga bati tugomba gukora politiki ibibazo birimo bituma tukorera hanze bituma tuba hanze bikarangira niyo mpamvu nyine bagomba kwicara bakaganira uko wabita bose babone ko ari babi babone ko ari abanyabyaha babone ko ari iki ariko abanyarwanda birakenewe ko twicara hamwe tukavuga ati se nyine abo banyabyaha bagomba guhana sibyo fatwe rwe guhana ariko mwicaye mukaganira ukavuga ati ariko wowe nubwo ugira uti ariko urabizi ibara wakoze uwo muntu agacirwa tukamukubita icyubahiro tukica tukavuga tutarikoreye ubundi yamuhano kuki yabaye kubyagenze gute n'imiyoborere imihe none tubigenze gute kugira ngo dushireho inzego zitanga ituze n'ihumure mu banyarwanda kuri icyo kibazo kitongera kuvuga dukore iki nk'abanyarwanda tukicara tukabyumvikana ariko ubundi ibyo bitwaye iki
no mu itegeko nshinga birimo dongo no mu nyandiko turavuga tuti usibye kuba oni mwarabivuze mukanabishyiraho ni ibintu no mu itegeko nshinga ry'igihugu cyacu kirimo kandi nta munyarwanda no mu rejo y'itegeko nshinga n'uyobora mu nzego z'ubuyobozi hari hejo y'itegeko nshinga n'uyoborwa ntari hejo y'itegeko nshinga kwese tugomba kwese itegeko nshinga ingingo ya 10 agace ka gatandatu kavuga ati ibazo byose bihari mu gihugu abanyarwanda bagomba kwicara bakabiganira bakomeje wakumuje ku mpamvu icyo cyemezo cyabayeho cyangwa se igitekerezo cyabayeho nuko cyavutse ariko abaduteza amatwi abadukurikiranye bakureba uretse da reform murenzi bavuze na PC imbere kuri yowe na Haganda indi mitwe cyangwa indi miryango mwafatanije bakeneye kwiyemeza indi mitwe harimo ishyaka rya ntabwo twebwe twitwa imitwe turishye turamashyaka abane koko mitwe bagira bakavuga ni mitwe y'iterabwoba hano bavuga mitwe politiki umiryango turamashyaka turamashyaka ya politiki harimo rero ishema ari kuri we na Nadine harimo Nadine Kansi ka Kansinge harimo harimo RNC kuri we na Dr. Kristina Kristina Dudasa Mukanya nayigize iki uko na Dr. nayigize iki harimo rero na FDNG kuri we na Placid Kayumba hanyuma harimo n'imitwe rero ya n'amashyirahamwe y'abanyarwanda ari hanze hari nka amashyirahamwe y'abanyarwanda ari muri Canada Community Foundations di Canada harimo Institut Setsenda Shunga harimo abanyarwanda bakorera muri Australia hanyuma hakabamo na Jambo iba mu Bubiligi donc na bonga bo bashyize hamwe ariko hari nabandi ntabwo sigitegezo ntabwo twakigumenye twenyine twakigeje no ku banyarwanda benshi banyuranye bari no muri mitwe cyangwa mu yandi mashyirahamwe atari ya politike hanyuma bose icyemezo cy'uko abanyarwanda bicara bakaganira baracyumva baracyemera icyo mbasaba rero no kumva ko ibyo biganiro nibyo bidufasha gukemura ibibazo byacu nk'abanyarwanda tubikuye mu nakera abanyarwanda bagacaca cyakera ubundi kwari kwicara abantu bakakemura ibibazo byaho muri karitsiye donc ni gacaca twavuga y'abanyarwanda yo kongera kwicara tukavuga tuti birakwiriye ko twicara hamwe tukongera tukareba ibibazo by'impunzi kuki bihari ese muri politike kuki ni gute abantu bareka gukomeza kureba na yingwe mwakumva ko uri yari umwanzi we kurwa bahigana kwirirwa batukana kuri za social media uzi ko hari ibintu njye ndeba kuri za social media dukunda abanyarwanda dutukana ngavuga niko singo kabyaramwe nta kindi gihugu nta bandi banyagihugu batukana banangana bakagaragaza urwangano rwabo kuri za social media nk'abanyarwanda kavuga nti barikuriye ko abanyarwanda twicara tukavuga tuti igihugu ni icyacu tugihuriyemo wavutse uri umunyarwanda nanjye ndi umunyarwanda nuko Imana yabiteguye kubemera Imana nitwicara dushaka uko icyo gihugu si ngombwa ko dukundana rwose gatoki ku kandi ariko niba tuvuga tuti iki gihugu cyacu reka turebe uburyo tucyubaka hamwe tugiteza imbere nk'abanyarwanda nuko twicare hamwe nta hantu ibyo bintu bizaba nta hantu ziriya nzangano ndi kubona abantu barimo bagenda bakuza kuri za social media zizacika mu banyarwanda usibye kwicara tukavuga tutari ko hari umpora iki ushobora no kwicara ugasanga nta n'icyo ntaguhora ugasanga nta n'ikibazo mufitanye usibye gusa kuba yarumvishije cyangwa kubona kuri social media kumva ashaka kugutuka gusa nuko ibi biganiro rero birakenewe abanyarwanda benshi barabishyigikiye abantu rero hari ikintu abantu barimo bibeshyaho nabonye comments abantu bandi abantu batumvishije bwa mbere habanje inyandiko twasohoye na Maitre Ntaganda ivuga ko ibyo biganiro bikenewe bigendeye ku ya roadmap kwa rwandiko dinzira twanditse rutegura ejo hazaza heza tuvuga tuti hari ibibazo bihora bizana donc bihora bituma mu Rwanda tugira ibibazo hagati yacu nk'abanyarwanda bijyanye n'imiyoborere ibibazo bijyanye no kutagira igihugu cyubahiriza amategeko ku burenganzira bw'umuntu butubahirizwa kuba ubwiyunge bukiri kure kuko abantu nabo bakajya bavuga ngo ubwiyunge bwagezweho iyo usomye ibintu abantu bandika kuri za social media bigaragaza ko tugifite urugendo rurerure rwo kurenga rwo kugenda noneho wanasoma wanareba n'iby'iterambere ugasanga ibyo bibazo ni ibibazo bitanu bigenda bikurura ibibazo hagati y'abanyarwanda uko igihe kigenda gishira bishobora no gutera ikibazo cy'umutekano muke mu gihugu rero tukavuga tuti abantu bicare baganire ibyo rero tumaze gukora urwo rwandiko rw'inzira twarugeje ku bayobozi b'igihugu ariko urwo rwandiko rw'inzira turukora twari twashingiye kuri iyo nyandiko ya kuri izo ngamba z'umuryango w'abibumbye ushaka gukureba uburyo hagaruka amahoro mu karere k'ibiyaga bigari no gushaka uburyo nta makimbirane akongera kuba mu bihugu dushingiye ku biganiro byo mu rugwiro natwe dushingiye no ku itegeko nshinga
ariko uko tugenda dukurikirana uko umuryango w'abibumbye ushyira mu bikorwa tugasanga abandi baragenda ibibazo byabo bafite uburyo bagenda babivugaho ariko ugasanga u Rwanda ni nkaho nta kibazo wajya ngo twe turi muri paradiso ubwo rero turavuga tuti turabona abanyeshuri mu cyane dutere kidori hejuru tuvuga ariko hari ahantu murimo mwibagirwa murimo muribagirwa u Rwanda kandi iyo giye no mu mateka kuva ibibazo byo mu karere kubyaga bigarurebye byasambutse bitewe n'ibyo byavuye mu Rwanda urabona abantu barahunze bahungira muri Kongo u Rwanda baruteye Kongo ugakajagari gatangira uwo munsi kugeza kuri uyu munsi uvuga ko ipfundo ry'ikibazo riri mu Rwanda none aho twagwa tubwira umuryango w'abibumbye tuti rero turabasaba kugira ngo ibibazo byo mu Rwanda nabyo bikemurwe kandi bikemurwe bungize mu nzira murimo musaba nabandi ko bikemurwe nako inzira murimo musaba Kongo inzira murimo musaba Burundi inzira murimo musaba Uganda inzira murimo musaba Zambia inzira murimo ni korwe no mu Rwanda donc umwe guca ku Rwanda nka u Rwanda rumwe hari u Rwanda natwe turi igihugu kirigeze kimwe mu bihugu bigeza ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari natwe ukumwe mushaka gukemura amakimbirane cyangwa gukumira amakimbirane ni ibikorwa nkuko bikorwa ahandi donc ni kuvuga ni oni turimo dusaba kuko nabonye abantu bashobora kubyitiranya ngo mu murasaba ngo FPL ngo ntabwo izemera kuganira namwe twe turasaba oni irimo iravuga iti kugira ngo dukumira amakimbirane mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari abanyagihugu bicare baganire Yerombira abantu rero abanyagihugu nitwicare tuganire ntabwo FPL gusa abantu rero umuntu avuze u Rwanda abantu babona FPL gusa iravuga ngo ni moteri ariko ari abanyarwanda bubandi bose nitwicare tuganire ibibazo byacu buryo bikemuka FPL nivuga iti twebwe ibiganiro ntabyo dukeneye ariko oni kavuga iti abanyarwanda twebwe tushaka ko mwicara mukaganira basicara baganire mu rutonde wakoze utumenyesha wibutse nabwira buri wese imiryango muri kumwe basoreje kuri jambo ASBL jambo no muryango uteye impungenge cyangwa se uvumirwa kugahera kuruta imitwe itwaje intwaro ndavuga iyo uvumwa na leta y'iki gihugu ikibazo cyo kubaza ngo uziriki siwe nakacyoje nakacyoje abawuvumira kugahera ariko kubera ko atazasubiza nta naho nzabakura ngo nyibabaze bajije wowe kumakuru ufite nkuko bamvuma abantu kiriki se birirwa bavuga ko ndi umwanzi w'igihugu ngiye usa ndi umwanzi w'igihugu gikunda igihugu nta n'umuntu ukunda igihugu ukundusha ariko ndabwo ni ukuvuga ko dufite ikibazo dufite umuco mubi wa politiki muri iki gihugu cyacu uri mu nagenda unahabwa imbaraga kureba umuntu mutavuga ibintu kimwe mutabona ibintu kimwe ukamwita umwanzi noneho ukabwira abantu utumva mu muhangare kuri za social media rubyiruko turabahamuye zose mugende mu bahangare ni icyo kibazo nta kindi ntabwo jambo news igizwe na urubyiruko ruto bavuga ngo babyeyi babo ngo bakoze genocide ariko reka mbabwire sibye ko atari nabyo cyangwa niyo byabari nabyo ndagira ngo bwira abantu itegeko nshinga ingingo ya 18 iravuga ngo cyaha ni gatozi nta mwana ugomba kuzira icyose yakoze muri iki gihugu kuko bibaye ibyo ngibyo hari n'abari mu nzego z'ubuyobozi bafite ibyaha bashinjwa none subwo ngubwo abana babo bazabibazwa umuntu uha n'itegeko nshinga riravuga ngo cyaha ni gatozi umuntu wakoze icyaha ni ugomba kukibazwa ntabwo umwana agomba kukizita nta nubwo umwana agomba kuvutswa uburenganzira ku gihugu cye kubera ibyo umubyeyi we yaba yarakoze yaba yarabikoze yaba atarabikoze ikibazo ni icyo gihe hari ikintu abantu bakunda kwitwaza uriya avuga mu genocide rero afite ingengabitekerezo iyo nkoni abantu bashaka gukubitisha abantu buryo nkunda kuyivuga nibayishyire hasi umuntu abazwe icyaha yakozwe umuntu adafite icyaha yakozwe nahabwa uburenganzira bwose afite uburenganzira ndetse nabwira n'abantu nkunze no kubwira n'abantu nta muntu ugomba kugenda yubitse umutwe muri uru Rwanda kubera ko bamukubitisha inkoni ngo ingengabitekerezo cyangwa wanyu bakoze genocide ibyo bakubitisha ni nabo ingengo 18 itegeko nshinga umubwira uti ingengo 18 mu burenganzira n'inshingano mu gihugu cyanjye kuko nibo ari data ufite w'ikibazo niba ari mama ufite w'ikibazo ujya kumubaza ariko ngifite inshingano n'uburenganzira bungana nk'ubwa yo kwiki gihugu ntagira umuntu uzongera kuzajya wemera ko mukandagiza ibyo bintu n'abana bikora ndabibasaba ibyo bintu babihagarike kwirirwa ubwira abantu ngo ufite ingengabitekerezo ntugomba kuvuga kwirirwa ubwira abantu ngo nyoko yakoze ibintu ugomba kuvuga so yakoze ibintu ugomba kuvuga ibyo bintu bihagarare muri u Rwanda rwacu ababikorerwa rero umva ntimukemere na rimwe nimushikame muhamere n'uburenganzira bwanyu mufite inshingano mufite n'uburenganzira ku gihugu kimwe nabo babibabwira mwandikiye oni umuryango w'abibumbye ni kenshi twagiye twumva abayobozi muri kino gihugu bavuga ko umuryango w'abibumbye ari baringa utabaho ko community international ari baringa itabaho iyo mwumva mu magambo mukarenga mukandikira imiryango bavuga ko itabaho itafite n'icyo yabwiye mubifuza mute
Mirya muri politiki ni bya bindi nakuvugaga bya nyene ryo kuvuga bati hari abantu bakirengagiza kuri guhari kaba no kuri guhari ibyo bavuga byo nibyo donko ushobora kujya kureba ugasanga muri bantu bose bagenda bareba inyungu zabo bareba icyo bashaka bareba icyo baharanira buri gihugu kireba inyungu zacyo niyo mpamvu natwe twanavuze tuti niba guverinoma muri uko iyo bahuye ivuga ati twebwe abo dufite ni force negative natwe tukavuga tuti ntabwo ijwi ryacu rigomba guhera tugomba kuvuga ijwi ryacu rikumvikana rikagera kuri abo bantu ntabwo tureba donc ntabwo tugenda ngo dutereraho ngaho duha abantu bazashyira muri tiroire tujya gushaka umuntu turamubwira tuti wowe ufite inshingano zinizi dore icyo dutekereza donc turi muri za contact zo gushaka abo bantu no kubaganiriza no kubabwira uko ibibazo bimeze muri politiki byo niko bimeze iyo umuntu nta nyungu afite ntabwo ibintu bikurikirana ariko nkatwe tubabaye inkunze kuvuga ubabaye n'ubanduruye twe kuko tubabaye kuko ari igihugu cyacu tugikunda tucyifuriza amahoro tuvuga tuti tugomba gukora uko dushoboye kose tugakomera ko hari ikintu na kimwe cyazatuma ibyagezweho bihari bihungabanye cyangwa hari ubisenye nta kundi rero ni ukuvuga tuti hari ibibazo tubona bishobora gutuma ara bahungabanye ibyagezweho cyangwa babisenya tugomba kubera umurinzi nta kundi rero nuko kujya kubwira UN nabo banyamerika nabo bongereza nabo ndetse ibyo bihugu narebye binatanga inkunga hano igihugu nibagiwe na Budage ibyo byose binatanga inkunga hano muri uru Rwanda kwabwira ati ariko inkunga yanyu kugira ngo muyibunga bonge ibyo yagezweho mu Rwanda bitazagira icyo biba nimo dufashe kuko ibibazo kimwe biri bitatu bishobora gutera ibibazo bikomeye mu myaka iri imbere bigatuma na bya bindi byubatswe mwatanzemo inkunga bisenyuka kandi turashaka kubisigasira mu gusoza iki kiganiro imirongo migari incamake imirongo migari y'urwo rwandiko y'iyo nyandiko mwohereje umuryango w'abibumbye muri iyo miryango ishyize hamwe ndetse n'icyo umunyarwanda afitemo nk'inyungu umunyarwanda bwa mbere afite inyungu yuko twicara tugakemura ibibazo by'imiyoborere mu gihugu cyacu icyo kibazo cya mbere twagaragaje kuko ni nacyo kibazo ntabwo ari natwe twanakigaragaje ubu ubwayo iravuga iti nayo mashyirahamwe yondi nabo bose bahuye barishaka kuvuga bati ipfundo ry'ikibazo mu gitera umutekano muke mu biyaga bigari mu bihugu byo mu biyaga bigari ni ukubera ikibazo kijyanye n'imiyoborere mibi nukubera ko ibihugu byabo bitubatse ibihugu bigendera ku mategeko nukubera ko uburenganzira bwa muntu butubahirizwa nukubera yuko ubutabera budatangwa ibyaha byakozwe bakavuga bati rero ibyo byose bifite aho bihurira ndetse n'iterambere kuvuga ngo kugira ngo ibyo bintu bizahure rero nuko abanyagihugu bicara bakaganira bagashaka uburyo ibyo bibazo byose bikemuka ibyo biri muri raporo ya ONU niyo mpamvu byanatworoheye kuko raporo ko twabwiye ONU tuti ibyo muvuga ibyo bibazo muvuga koko ni wacu birarwa ni koko n'ubundi bavugaga ko bere mu karere k'ibiyaga bigari ni ukuvuga niba barasanze baranditse muri rusange kuvuga ati ibiyaga byo mu karere ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari impamvu bihura n'ibi bibazo ni ukubera nyina izo ngingo eshanu maze kuvuga kandi barangiza u Rwanda rwo ugasanga iyo bakoze nk'inama tuvuge nk'inama yakozwe mu kwa cumi k'umwaka ushize usanga ni byo ndavuga gutse ibyo bihugu birabizi cyangwa muri ryo community izi byo bibazo usibye nk'igihugu cy'ubwongereza nicyo usanga kigaruka kuvuga kiti ikibazo cy'ambere ntabwo ere force negative nk'uko Rwanda rukunze kubivuga uko bose wasangaga bagaruka kuri force negative nizo zigomba kuba neutralized niza abantu bagomba gushyiramo imbaraga n'iki ubwongereza nibwo nabonye ufite position zavuga kuti ntabwo ikibazo arahukiri ikibazo kiri kubijyanye n'imiyoborere mibi naho tugomba gushyira imbaraga ibyo bihugu byose tukabifasha kubaka imiyoborere myiza kugira ngo haboneke amahoro nibwo izo vita force negative zizacika ntabwo zizacika igihe cyose ibihugu bizaba bidafite imiyoborere myiza niko urumva rero icyo gihe kintu ni ikintu ibyo bihugu byose bihuriyeho kandi kigomba gukosorwa muri rusange urumva rero byari byoroshye kubwira ONU no kubwira ibyo bihugu tuti ikibazo ni iki ngiki mwari nakibonye muri izo ngamba mwanditse na mbere niyo mpamvu dusaba ngo n'ijwi ryacu ryumvikane abari mu buyobozi bwo mu gihugu cyacu be kukirenza ngo bavuge ngo nta kibazo gihari kandi gihari turahari twebwe nk'abanyarwanda turimo tuvuga tutinya muri icyo kibazo kirahari nimushyigikire uwo muti murimo mutanga n'ahandi no mu Rwanda twese tugereho tuwunywere hamwe nibwo amahoro azagaruka mu karere k'ibiyaga bigari muri iyi gahunda murimo muri iki gitekerezo mwagize mukanandika ntabwo mwisanga muri mwenyine nk'abanyapolitiki mwaba mufite ugushyigikirwa kw'abaturage kw'abenegihugu baba bari mu gihugu imbere n'abari hanze yacyo
cyane rwose ndibuka inyandiko imaze gusohoka natanze ikiganiro ku ijwi rya Amerika nabonye abanyarwanda benshi bo gihugu abo hanze avuga bati rwose iyo nzira murimo ni nziza nta cyiza nko kugira ngo abanyarwanda twicare hamwe tuganire dushaka uburyo dukemura ibibazo byacu nk'abanyarwanda dushaka uburyo dushakira ikiza igihugu cyacu abanyarwanda benshi barabishyigikiye ariko harimo n'abakeya batarese no kurande kwa guverinoma guverinoma yo iravuga ngo nta byo biganiro bikenewe naba yivugira kenshi usanga kuri za social media ibyo bavuga ndetse hari n'abandi banyarwanda muri zo mpunzi bumva ibintu nabi ugasanga ari kuvuga ngo yango rwose ngo ingabire binavuga ngo ntabwo ndabona ntabwo ari njye ubivuga njyenyine yagutse ko twasinye turi abantu 9 amashyirahamwe 9 ubwo amashyirahamwe 9 bagizwe n'abantu benshi donc urumva ko nama abantu benshi ariko mu bamwe muri zo mpunzi bavuga bati hari abantu tugomba kwicarana abo rero ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe nureba kutagomba kwicarana nawe ahubwo kwicarana nawe nibyo bizatuma cyakibazo mufiteho kirangira donc na leta n'abayobozi b'igwacu nabo babwire abo mufiteho ikibazo kwicarana nabo bizatuma ikibazo kirangira umuntu wese wicara akavuga ngo biganire ntabwo bikwiriye ndangira ngo umubwira ko impamvu atanga zo kuvuga ngo uriya sinakwicarana nawe ahubwo icyo umubonaho kibi cyakagombye kuba impamvu yo kwemera yo kwicarana nawe kugira ngo n'icyo kibazo mugikemure nk'abanyarwanda kuko dukuriye ku gihugu uko byagenda kose umuntu umukunda utamukunda ariko n'umunyarwanda nkawe musangiye igihugu ahubwo mwicare murebe uburyo niba hari amasinde mufite mushaka uburyo muyasanza hanyuma twubaka igihugu cyacu neza umaze gutanga imirongo migari umaze kuvuga icyo mwamugendereye mukamufite icyizere ko hari kizavamo nabo barabizi twarababwiye niba ibibazo byo mu Rwanda bidakemutse ubwo bibagirwe ko akarere k'ibiyaga bigari kazaboneka amahoro niba bashaka kwikomeza kwibonera ikiraka cyo gukomeza kohereza ziriyangabo zirya ari amafaranga muzimo zashyiraho amahoro mu karere k'ibiyaga bigari bazakomeza bikora ariko niba bashaka koko gukemura ibibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari ibyemezo bifatirwa buri gihugu uko babwirira perezida wa Congo bonicara aganire n'ingabo n'aba mu rwanya uko babwira abarundi bakavuga ati natwe tujye kwicara twiganire n'abaturwanya niko n'abanyarwanda bagombye kuvuga bati reka twicare tuvugane n'abari abantu bakora politiki hanze ndetse bari mu gihugu tutumva reka twicare twese dutegane amatwi twumve uburyo twakubaka igihugu cyacu dushyize hamwe Madame Victoire turagushimiye ku bw'incamake uhaye abaduteze amatwi n'abadukurikiye ku rwandiko inyandiko mwayise ni muremure cyane n'umuganda dutanze ku mugambi cyangwa ku ngamba oni umuryango mpuzamahanga urimo ushyira mu bikorwa mu karere k'ibiyaga bigari kugira ngo haboneke amahoro arambye turagushimiye cyane yego ntamwe murakoze nyuma y'iminsi mike inyandiko ikozwe Madame Victoire Ingabire Umuhoza hari ibyo yatangarije Radio VOA ijwi rya Amerika yego atubwiye byinshi ariko nabwo dutega amatwi ibyo yavuze icyo gihe amashyaka atavuga rumwe na leta y'u Rwanda kimwe n'amashyirahamwe ategamiye kuri leta yohereje inyandiko umuryango w'abibumbye basaba ko habaho ibiganiro bitagira uwo biheza iyo nyandiko bavuga ko ari umusanzu bahaye Loni muri gahunda yayo yo gushimangira amahoro kuburizamo intambara no kurangiza izatangiye yashyizweho umukono n'abantu 9 bahagarariye amashyaka cyangwa se amashyirahamwe yigenga akorera mu Rwanda no hanze umwe muri bo ni Victoire Ingabire umuyobozi w'ishyaka Dalpha umurinzi yatangiye abwira mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana icyatumye bakora iyo nyandiko uyu mugambi mu byukuri nta nubwo oni ariyo isa nkaho ari imbere ariko ni umugambi hari ibindi bihugu birindwi biwushyigikiye ndetse n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika n'umuryango n'ibihugu byo mu muryango w'abibumbye w'Iburayi in European donc ni ukuvuga ko hari ibyo bihugu hari n'iyo miryango yindi ibiri imaze kuvuga ndetse oni ikaba ari iki imbere ariko byukuri ibyo bihugu abo bose rero twagerageje kuganira nabo turimo turaganira nabo tubereka ko ipfundo ry'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari rigomba kufundirirwa mu Rwanda. Murasaba Loni kuba umuhuza hagati y'abatavuga rumwe na leta na guverinoma y'u Rwanda kandi ibyo bikaba mbere y'amatora y'umukuru w'igihugu mu myaka ibiri kubera iki mushyiraho itariki ntarengwa. Ikibazo cya mbere njyago ndacyumvikane neza turasaba oni ko muri uwo mugambi wo kugira ngo hagarukire amahoro mu karere k'ibiyaga bigari basanga imwe mu nkingi igomba gushingirwaho nuko hagomba kuba ibiganiro hagati y'abanyagihugu ndetse na hagati y'ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari
twebwe tukabwira onite tu muri ibyo biganiro mwavuze ntabwo mwashyizemo ko no mu Rwanda hagomba kuba ibiganiro hagati y'abanyagihugu kandi tugasanga ibyo biganiro bigomba kuba mbere y'amatora ya mwaka wa 2024 kubera ko tuzi neza mu bihugu bya Afurika kenshi haba y'amatora usanga hakunze kubamo ibibazo no tukavuga tuti byaba byiza ari uko bibaye mbere y'amatora mwaka wa 2024 kugira ngo noneho amatora mu Rwanda dusanzwe tuzi amatora mu Rwanda aba atari mu bwisanzure ku buryo noneho twakwizera ko amatora mu Rwanda yazabaho mu bwisanzure kuruta imyaka yashize ari uko abanyarwanda babanje bakicara hamwe bagatekereza ku bibazo bigize bikunze gutuma batumvikana bikunze gutuma haba impagarara n'uburyo haba imivugurire y'ubuyobozi ku buryo haba inzego zose zitanga ihumure nituze kuri buri munyarwanda. Ishyaka rimwe mu yashyize umukono kuri iyi nyandiko ishyaka rya RNC riherutse kwandika risaba ko Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaba umuhuza. Mukeneye abahuza bangahe babafasha kuganira na Leta y'u Rwanda? Mukanya avuga ko hari n'ibihugu birindwi ibindi muri uwo muganira, mukeneye abahuza bangahe? Igikenewe ni uko mu muryango mpuzamahanga cyane ugizwe n'ibihugu bifasha u Rwanda birimo ibyo bihugu birindwi, Abongereza, Abanyamerika, Abaholandi, Ababiligi, Abafaransa n'ibindi bihugu ndetse na ONU, umuryango umwe bw'Afurika n'ibihugu by'ibituranyi byagombye kugira uruhare mu gukemura ibibazo byo mu Rwanda, kuko ibibazo byo mu Rwanda bimeze nk'aho n'umuriro twarengejeho ivu. Abantu benshi bakunda kwibwira ngo nta kibazo kiri mu Rwanda, nta kibazo, ariko twese tuzi ko mu Rwanda uwo muriro urengejweho ivu ujya kubona uraturitse. Niyo mpamvu tuvuga tuti mbere yuko ibintu biturika dufite impunzi hanze nyinshi, icyo kibazo cy'impunzi kiri mu bibazo bose bagaruka kuvuga ati impunzi zitari iwabo zitera umutekano muke mu gihe gitoya cyangwa mu gihe kirekire. Rero tukavuga tuti aho kugira ngo mutegereze ko icyo gihe kizaba uwo muri ukavumbuka, ni uyu munsi nitwigure icyo kibazo cyarangira, cyane ko buri mu mugambi wa ONU n'ibyo bihugu byo gushaka uburyo mu karere k'ibiyaga bigari habo umutekano urambye. Madame Victoire Ingabire, ishyaka Dalfa umurinzi muyobora riri mu Rwanda nubwo ritaremerwa, nawe uri mu Rwanda, kuki iryo shyaka ryawe utarisabira ibyangombwa ngo rijye rivugira mu mpuzamashyaka iriho mu Rwanda ivugirwamo ibibazo bya politiki y'igihugu? Kimwe mu nkingi muri izo ngamba zawe bagarukaho ni ikijyanye n'imiyoborere myiza no kuba nta bwisanzure bari mu gihugu bitugendera ku mategeko, nta demokarasi hari muri ibyo bihugu. Iyo rero ni imwe mu mvonye n'ishyaka ryanjye ritarandikwa kugeza uyu munsi, ubu nyine ntabwo byumvikana ko hashize nk'imyaka irenga 13 nta shyaka rishya ryandikwa muri uru Rwanda, umuntu asaba abantu bamwemere kwandikwa. Kuba nta demokarasi dufite mu gihugu cy'u Rwanda ni imwe mu mpamvu uwo mugambi wa ONU bashingira bavuga bati hari ibihugu byo mu karere bifite ibibazo byo kutagira demokarasi bitagendera ku mategeko, bitubahiriza uburenganzira bwa muntu, habuzemo ubutabera bunogeye, kuvuga ibyo bibazo byose bigomba gukemurwa. Ni nayo mpamvu twanditse inyandiko tukabwira ibihugu byose n'iyo miryango tuti igihe kirageze ko ibyo bibazo byose muvuga no mu Rwanda bihari kandi twicara nk'abanyarwanda tukabikemura. Victoire Ingabire, umuyobozi w'ishyaka Dalfa umurinzi, umwe mu mashyaka n'imiryango itavuga rumwe na Leta 9 yashyize umukono ku nyandiko yandikiwe ONU. Urakoze cyane kubw'aka kanya uhaye Ijwi rya Amerika. Yego, namwe murakoze. Ni Pax TV IREME News dusoreje aha. Mukomeze mugire ibihe byiza, munagerwa n'ibyo mwihitiyemo.